banyarwanda kazi ni meja Mike Mupende wongeye kubasohoza uyu munsi ndagira ngo twongere tugire ibyo dusangira ibyo ni byerekeje ku biganiro byibanzweho muri iyi minsi na James Kabarebe bigamije guhindura amateka cyangwa gucoreka amateka y'u Rwanda na cyane cyane amateka agaruka ku ntambara twarwanye intambara y'inkotanyi iyo muri 90 birababaje cyane biteye n'agahinda kubona mu barwanye iriya ntambara yose abakuru n'abato intambara n'amateka yayo byarahariwe cyangwa byaragize umwihariko wa politiki ya Kagame na Kabarebe. Kabarebe si ukwiriye kuvuga amateka y'intambara. Abakwiriye kuyavuga barizi mu gihugu, abanyarwanda barabazi, barahari ariko ntawemerewe kuyavuga kuko nibyo Kabarebe na Kagame bakuramo indamu. Mu Kinyarwanda birazwi yuko iyo utazi amateka yawe ibikomeye gutegura ejo hawe hazaza. Ibyo bikaba bijyanye n'imvugo mu Cyongereza igira iti "There is no future without a past." Ibyo birumvikana cyane yuko utazi amateka yawe birakomeye gutegura ejo hazaza heza. I'm brave. Ni kuki umuhanzi, umuhimbyi, komediani, umuzindaro wa Kagame Kabarebe asiga yibanda ku biganiro by'intambara cyane cyane birwana no gusibanganya amateka ya nyakwigendera Rwigyema nabo bari hamwe bose abakuru n'abatoya muri icyo gihe. Mwibuke ko ari intambara iyo Kagame atahagarayemo kuko yarimo gucura imigambi yo kuzaza nyine ibyo byose kubisenya kugira ngo atangize ibyo bishya. Ni kuki rero Kabarebe yiha yibanze mu gutuka Rwigyema kumuharabika, kumugayisha no kumusuzugura ndetse asuzugura n'abandi bose bari muri iriya ntambara nk'uko tugiye kubyumva muri iki kiganiro. Icyambere ni uko nk'uko nabivuze nkatanga ubuhamya ku mugaragaro nkajya mu binyamakuru byo mu karere no kuri radio mpuzamahanga nerekana iby'urupfu rwa Rwigyema abantu bahishwe imyaka n'imyandiko nkamagaza leta y'u Rwanda ndetse na Kabarebe ubona Kagame ngo agiruze ahagarare ku magura abiri kuri radio mpuzamahanga ahakanye ibyo navugaga bakabura. Ubu rero Kabarebe icya mbere arimo ararwanya icyaha cyo kwica Rwigyema arimo aragerageza kugihunga we na Kagame, niyo mpamvu atanga ibi biganiro kandi ntabwo bizashoboka urubyiruko ariho abeshya abanyarwanda ariho abeshya bazi ukuri kw'ibintu uko bihagaze n'uko byagenze. Icya kabiri yibanze kuri ibiganiro ni kampanye z'ibihumbi 2024 za Kagame zatangiye nizariho akora Kagame yoboje u Rwanda ukuboko kw'icyuma imyaka giye kuba 30 n'ingahe
na kabarebe bakoranye ayo mabi yose arimo aramukampeye ningira no kuvuga ngo kureya gutukana no kuvuga ngo nabapfuye batangije ntambara nibone ntacyo bari bamaze ntacyo bajya kuzagezaho u Rwanda nkuko Kagame aho rabivuga ko Kagame aho agaya abantu bose mu Rwanda niwe kigirwa mana niwe Mose wa umwe wa Bibiliya niwe gitangaza bityo umugaragu we kabarebe nkuko nababwiye ko kabarebe nta handi igeza ko rundi murimo nangwa ikindi gisirikare niko birenge bya Kagame ni umujawe ni umugaragu we uko kwicana kwica Rwigyema niko kwagize Kagame president uko kwica Rwigyema niko kwatumye kabareba ba Foster General wa mbere ntaho bajya kubikora mwibuka ko abantu bose batabaho babaho Kagame ubwe ntacyo ajya kubacyo ajya ku munyarwanda usanzwe yakomeserekare nkatwe twese basanzwe nta kintu gikomeye Kagame yari arikirega no mu Bugande ajya kwambuka kabarebe we rwose ibyo nzabivuga biratangaje ngo harya ngo abataje bwami ngo babeshwa byinshi rero abanyarwanda abanyarwanda kazi rubyiruko rw'u Rwanda ndagira ngo dutege amatwi iki kiganiro cyakabarebe cyandagaza Rwigyema kivuye inyuma kuko niwo mugambi wa Kagame bira kabarebe bimenye ko ari umuzindero wa Kagame ibyo bavuga byose ni bya Kagame ni mvugo rwose ragenda gakota iza Kagame guharabikana kose no kwa Kagame mwumve rero uko iki kiganiro giteye akahinda ndibaza abasirikare barwangira ntambara bose bumva iki kiganiro n'abanyamuryango bavuye hanze bose cyane cyane bagize uruhare muri ya ntambara uko bamerewe cyane cyane bari mu butaka bw'u Rwanda nibaza uko mbye niyumvisha uko meze nkazirikana uko baba bameze bari mu Rwanda n'adusho no kuganira n'undi kuri icyo kiganiro birababaje cyane akaba ari impamvu nahagurutse ngira ngo mwumve iki kiganiro niturangiza ndaza kugira icyo nkivugaho mu ncamake hanyuma dusoze mutega amatwi ikiganiro maze ndaza kugira icyo mvuga hanyuma yajya ndavuga rero umuntu wavuze gutya ubu ntabwo ari igihe wapfa guhaguruka ngo njye kumubwira ngo ukoze amakosa yo kujya imbere y'abasirikare bose umwanzi ariho arasa ariko mbibona ko ari big mistake mbona Lieutenant Kano Adam Waswa ntacyo avuze Lt Waswa yarapfuye 91 mbona Lt Bunyenyezi ntacyo avuze mbona Lt Bayingana ntacyo avuze mabone ba majoro mbona ba Major Sam Kaka ntacyo bavuze mbona ese nijye ujya kuvuga amafuti bavuge ko ndi umunyabwoba of course arakomeza aragenda uko umwanzi arasa aragenda ubwo natwe turakurikira twigabamo amayira abiri batarone byira ha batarone byira iburyo izindi muhanda wa kaburimbo of course tuza guhuriranya na nyagwesho guhuriranya bweshongweze n'indi force yose abo basirikare bakuru batubwira bamwe muri twe ko yarashwe agapfa yapfuye ku itariki ya kabiri mu masaha 3 n'igice gutyo ahagaze ku gasozi niko gasozi uturutse Matimba ugana Nyabwesho ugana ka Gitumba urakabona ibumoso bwawe na gasozi kambaye ubusa niko yarahagazeho areba umwanzi imbere ye mu muhanda ahamagaza imbunda ngo yitware ko yerese ngo abarase yari kumwe n'abandi basirikare be Scots be aho bagiye kuzana imbunda of course umusirikare Uhabyarimana wari uri ku kajipe gafite machine gun yaramurebaga neza aramurasa amurasa mu gahanga icyo gihe Red Fred yari umusore uri strong very physically strong muremure cyane ngirango niyo mpamvu isasu ryamufashe mu gahanga then aricara n'ubwo yaguye ubundi isasu rya machine gun iyo bari gukubisorera gukaraga rikagugera mu kirere ukagwa hasi ariko we yaricaye buhoro aranavuga aravuga ati mujinga menipiga aricara ahita apfa ariko the mood muri ba commanders bakuru babibonye bana mushinguye aho ngaho ka Gitumba
duhuriye matimba kuko niho twahuriye twese warababonaga abariraga abataravugaga the mood was bad ntabwo ari mood nziza muri ba komanda bakuru abasirikare bato nta kibazo kuko ntacyo bamenye je ntabwo nabaye shocked nkuko abandi benshi babaye shocked kuko nari namaze kubyitegura namaze kubibona ko ari big mistake so urumva rero kuva icyo gihe mutakaje igisirikare niko cyubakwa mutakaje leader mutateguye ibindi byose bikurikiraho ni catastrophe gusa so ubwo rero hakurikiyeho umwanzi kuturusha initiative nubwo ikiza abakuriki abenshi basirikare batabimenye bikatworohera gufata Nyagatare na Gabiro kuko abasirikare batabizi bo bagenda barwana gutyo ariko afuta Gabiro baje kubikeka bamwe bigenda bivugwa noneho bakabona n'abasirikare bakuru bandi bacitse intege nta initiative zibagifite ariko ubwo hari ku itariki ya mbere ariko ni ya kabiri ko Fred yarashwe ku ya kabiri ubwo ku ya gatanu abafaransa baraza banyarwanda kazi nanone murakoze mutega amatwi iki kiganiro hari ingingo nkeya navuga kuri ibi kabare bavuga icyambere cy'ingenzi cyane kinshimishije no kubona kabare muri iki kiganiro yiyemereye akanishinja yuko bishe Fred Rwigyema kabarebe yavuyeyo none hakiyemerera yuko yari ka gitumba ku itariki ya mbere n'iya kabiri kwakira ni amakuru y'ingenzi cyane akuye abanyarwanda mu rujijo rw'imyaka myinshi cyane mwibuke mwese ko kabarebe yahoraga yihunza adashobora kuvuga bidashobora kuva mu kanwa ke yuko yigeze ahagarara ka gitumba ku itariki ya mbere cyangwa itariki ya kabiri aribwo Fred Rwigyema yapfaga murumva ko yari ahari murumva ko yamurebaga agenda murumva nuko rwose atemu rya sebuja avuga ati naramurebaga niho kuvuga ati narebaga icyo cyohe kigiye gisa kitwara mu masasu kigema nyine kijya gupfa ati narimbizi ko ari bupfe narimbiruzi ati yewe ati nabagize shoka amaze gupfa ntabwo nge narimba ari munsi nayigize bigaruka ko ibyo ni bya sebuja za ndoto za Kagame ko yarotaga Rwigyema mapfa gusa ko hari cyabaye kandi ari byo byari byamujyanye muri Amerika indi ngingo ya kabiri nakura muri iki kiganiro cyakabere mumwumvishije nuko nako ntari narengaha nuko kabarebe iteka harantu yavugaga yabagari ngo umunsi Rwigyema ngo araswa ngo kabarebe yatumwe za kazaza ahandi akavuga za tabagwe aho hose anavuga avuga neza yuko ashingira koko ngo we yaraza urwanda dore ko naha bivuga ko abantu twaje rwose tutaza urwanda turinjije nta karete nta gahunda n'ibindi byandagaza byinshi byose biri mu kiganiro ntagomba gusubiramo mwese mumaze kwiyumvira no kuvuga ko kabarebe yari yarahunze cyane icyatuma yegerana nuko ari ka gitumba ariko ubu rwose arivuga ku mutumbi arerura rwose ko ibyo navuze byose ari impamo urakoze kabarebe asanze sana gukura abanyarwanda mu rujijo indi ngingo rero ikomeye cyane nuko asingiza agashemagiza Kagame cyane ariko byose bigamije mu kumukorera campaigns z'ibihumbi 2024 kwerekana Kagame ari ikigirwamana ari watoraguye urwanda rwarirwa yatoraguye inkotanyi zari zarabuze kiyobora
arazirondanya araziyobora aturagura umuryango wa FPR nkuko bivuga kandi n'ukuri ntago ariko byagenze Kagame se yadutoraguraga ate yarafite bushobozi iki n'ajya kumuha paratoni cyo gihe ntago ajya kuyoganizinga ngo yubure ko ataje ngo dusanga aho twari turi muri za pariki ngo atwoganizingireyo nuko politiki y'intambara twarwanaga n'abadufashaga byahindutse byahindutse nyirubijyanye n'impfu zari zimaze kubaho ubwo butwari kabarebe yivuga burababaje cyane abari muri iyo ntambara n'abari bashyigikiye bose bari bayiri inyuma bazi ibyo mvuga so arakora kampanye yuko niyo Rwigyema yajya kubaho ntacyo yari amariye u Rwanda none ntacyo yajya kuzamarira u Rwanda yewe n'abo bose akerekana guhera ubwo kugeza ibitangaza byose Kagame yirirwa abeshya cyane cyane abeshya ubwoko bw'abatutsi ko ariwe Imana yabo ariwe Mose Imana yaboherereje byahese birakajya umwicanyi hisha Kagame yica abatutsi n'abahutu murabizi so kabare barimo ara campaign ngira Kagame icyo kigirwa Imana cye kugira ngo baza gumana ubwo butegetsi Kagame akomeze yica kize kugeza ubuziraherezo naho azashakira kubiha uwo azashaka muryango niyo kampanye Kagame arimo kabare barimo gukora banyarwanda rero byiruko nimube maso mumenye amateka yanyu amateka y'ukuri kuko amateka nkuko twahoze tubivuga n'urumuri rw'ejo hazaza mwima amatwi ibyo biganiro bicuritse bicuramye tuzakomeza turahari n'abandi barahari sije yenyine ducurukure amateka kuyo tuzi cyane cyane twagize mu ruhare murakoze cyane kuntega amatwi naho butaha mu kiganiro gitaha imana ibarinde mwese